twongeye kubasuhuza bakunzi b'Imari Media. Tubahaye ikaze kandi mu kiganiro cy'uyu munsi. Reka nizere ko mumeze neza, n'abatameze neza mwihangane, wenda bizagenda neza ejo. Nta wamenya kubera yuko uyu munsi ushobora kuba utameze neza, ariko ejo ukamera neza. Wowe ntuta icyizere, wumve ko ubuzima bukiryoshye, wumve ko ufite impamvu nyinshi zo gukomeza kubaho. Tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi rero bakunzi bacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku nyamaswa cyangwa se agasimba kamwe twese tuzi, abenshi banakunda, kitwa injangwe cyangwa se ipusi. Injangwe ni imwe mu nyamaswa z'inyamabere zirya inyama, zikaba zishobora kororerwa mu rugo cyangwa se ku gasozi. Mu Kinyarwanda izororerwa mu ngo zitwa ipusi, izo ku gasozi zikitwa injangwe cyangwa intoro. Iziba mu ngo zigira umwihariko wo kudatinya abantu no kwisanzura. Inyagasozi zo zihunga iyo zibonye abantu cyangwa ari ikindi zikanze, cyane ko niyo zibonye nk'amatungo magufi nk'inkoko cyangwa inkwavu ziyarya. Mu magambo make, ipusi zirizewe mu gihe aho inturo igaragaye bayirukankana cyangwa ikiruka ibonye abantu. Gusa bivugwa ko hari namwe mu mapusi yo mu rugo yica amatungo yabashebuje, ariko akenshi ngo iyo urebye usanga bene ayo matungo batitabwaho ku bijyanye n'imirire. Ipusi ikakugumira mu rugo bisaba kuyitaho cyane, bitaba ibyo ikagutoroka. Abafite ubushobozi barazikundwa akaza, yewe zikaryama ku buriri cyangwa zikicara ku ntebe z'imifariso nk'ikiremwa muntu, bakazoza, bakazihanagura, bakazisasira. Mu bihugu byateye imbere nko mu burengerazuba bw'isi, hari abashyingiranwa nazo ngo bitewe n'urukundo bazikunda, bazibona nk'inshuti nziza. Injangwe cyangwa se inturo cyangwa se ipusi bwo ni mu rugo, bavuga ko ziryama amasaha ari hagati ya 15 na 20 ku munsi. Twese tuzi neza ko umunsi ugizwe n'amanywa ndetse n'ijoro, byombi bikuzuza amasaha 28. Injangwe cyangwa se ipusi iryama igihe gito, niryama amasaha 15. Iryamira cyane ikageza ku masaha menshi, niryama amasaha 20. Ariko byose bigashingirwa ku mibereho n'ukuntu zibona ibyo kurya. Inturo cyangwa se injangwe yo ku gasozi irya biyigoye nk'izindi nyamaswa zose zo mu ishyamba zirya inyama nk'intare cyangwa se ingwe. Encyclopedia Britannica ivuga ko bisaba injangwe kuvunika kugira ngo ibone umuhigo, kuko ari wo funguro ryawo. Igihe bitwara injangwe iteza umuhigo n'imbaraga ikoresha wirukankaho mu gihe uvumbuye, hakaba n'ubwuyo icitse biri mu mpamvu zituma inanirwa cyane. Nta handi biteza amakiriro hatari mu mihigo y'utunyamaswa isumbye imbaraga, bitandukanye n'inyamaswa zirya ibyatsi kuko ahanini biboneka hose, zikagenda mu mashyamba zibirya, zikagenda ahantu byameze zikabirya. Impamvu ituma injangwe ziryama igihe kirekire ni ugutara imbaraga zizakoresha zishaka ibyo kurya ku munsi ukurikiraho no kuruhuka umunaniro w'uwo munsi. Amapusi yo nta kazi aba afite kuko ahanini agaburirwa n'abayatunze, yewe amwe akitabwaho cyane harimo kugaburirwa no gukorerwa isuku, ariko zo n'inturo zifite kamere imwe yo gusinzira cyane. Ikintu twakwita nk'isano nicyo gituma amapusi aryama igihe kinini nubwo tutayagereranya n'inturo. Amapusi yo mu bantu bifite yo ngo atinda gusinzira keretse iyo yarambiwe cyangwa yagize irungu nk'igihe nta muntu yari iruhande. Ariko bavuga ko amapusi asinzira mu byiciro bibiri. Biragoye kwemeza ngo mu masaha 15 cyangwa 20 injangwe bigeze muri iki cyiciro cyo gusinzira mu gihe kingana gitya, ariko icyo twamenya ni uko zigira ibyiciro bibiri: guhwekera no gusinzira. Iyo injangwe yahwekereye mu by'ukuri bisa nk'aho itarasinzira neza kuko amaso yayo nubwo ababumbye ariko ibireba, amatwi kandi abayumva, amazuru abahumurirwa, ari nayo mpamvu ikiyegereye cyose iruhande gituma ikanguka. Igera aho iva muri icyo cyiciro cyo guhekera igasinzira byimazeyo, ari naho igera muri cya gihe cyo gufurura cyangwa se kugona. Muzumva bamwe bavuga ngo uriya muntu arafurura cyangwa aragona nk'ipusi, bazaba bashatse kuvuga ko afurura cyane. Muri iyi nkuru twabateguriye rero, twashaka kubabwira ubuzima bw'ipusi cyangwa injangwe. Ipusi nyine yo mu rugo, injangwe yo ku gasozi, ko bisinzira igihe kirekire. Ntushobora kumbwira ukuntu amasaha 20 nk'uko tumaze kubasomera muri iyi nkuru injangwe yasinzira, ariko ngo biri gutara imbaraga izakoresha ku muhigo w'umunsi ukurikiyeho, irimo no kuruhuka ku munsi yahizeho uwo munsi. Murakoze cyane. Ubutaha tuzabageza ubundi bwoko bw'inyamaswa idasanzwe yo mu rugo cyangwa yo ku gasozi.
turabashimiye reka nibutse abantu batarakora subscribe kugira ngo mukore subscribe kugira ngo mujye kubasha kubona ibiganiro byacu byiza imari imidiza ajye bayabateguriye ufite ikibazo cyangwa icyifuzo wifuza kutugezaho watwandikira muri comment reka mbashimire nitwa Viviane nakagaruka.